turagarutse rero tuziko uziko hantu nyuze koko bihagize bigize ingaruka kuri hindukije koko hanyuma reka tugane kuri ingingo ibijyanye no gusezerana ivangamutungo bikomeje kugira gute guteza ikibazo bashakanye hari n'abantu rero bataranabyumva bafa kubikora ariko ingaruka kazibona nyuma nicyo kintu wari uvuze nanjye ndacyumva akenshi iyo tugiye gusezerana habe abagiye kureba bari abantu basezerana habe natwe twagiye gusezerana cyangwa tugiye kureba koko ari amategeko basoma turayumva abenshi rero icyo koze babanje kwigishwa bizi ko habanza kujya kwiga ngira ngo kujya kwiga barabisobanura byose ariko nagiye mbona harabikora kugira ngo bitaza kugira bitaza guhungabanya umubano wabo agapfa kubyemera yego cyane cyane nk'umugabo ukaba ati ntabwo njya umugore none aranyirenze sibyo abenshi rero bikunda kugira ingaruka yaba nyuma hari ibyo tumenya n'ibyo tutamenya ariko araho twagiye tubona rwose abantu babana gutya umwe akaza tuvuga akenshi abagabo nibo bafite ibintu bakunda kuba bafite amafaranga akenshi inshuro nyinshi nubwo ari igihe noneho n'umugore aba afite ibintu ariko igihe inshuro nyinshi aba ari umugabo mu gihe afite ibintu n'igihe ajya gushaka n'umuntu udafite namba habe sibyo wifite bya bindagura bimwe birongora ngo bimwe azane ariko nta wundi muntu ari wo mutungo azane nta modoka yari afite nta nzu nta kibanza nta usibye amashuri yize nibyo binazanye nako kazi wenda asanzwe afite hari naho tubona babukora nta n'akazi afite rwose ari ibyo ni nabyo tumaze no kumenya inshuro nyinshi ibyo sigaye mbona hanyuma abantu bagiye babana ibyo abantu bapfa byo ni byinshi cyane bishobora gutuma abantu batandukana ni inshuro nyinshi kabisa abantu ubana umubano ubona nk'umugore abizi ko umugabo wamuca inyuma ari ibintu azwi iyo ni impamvu akagira aho akabimenyera akabana nabyo iyo ni imwe mu mpamvu ishobora kwemera gusaba agatanya iyo umwe ashaka mu mpamvu umunani wemereyemo gusabiramo agatanya niyo ngiyo iyo nayo ibamo abenshi baba bafite n'ibimenyetso cyane ariko nubwo ngo aho ngaho hari ikintu mushobora kuba mwapfa mugashiduka ari 50-50 twabwiye uburyo Jeff Bezos yarasatuye neza uwo bita Abramovich Romana Abramovich wa Chelsea nawe byagenze gutyo atandukana n'umugore barapasura uri umuherwe uri ku mwanya wa kangahe umugore aba ari aho ngaho ari from nowhere murapasura akahita aba nawe umukire kwa Bezos zeza zo muri Therese bantu yego so hano mu Rwanda rero nabo bikomeje guteza impaka ubwo turagendera kuri iyo nkuru watubwiraga yego iyi rero ni inkuru yo muri Gasabo ati yabanye n'umugabo wenyine no gusezerana kwateje ikibazo kubera imitungo ni ukuvuga ngo ni mu karere ka Gasabo umurenge wa Remera mu kagari ka Rukiriya ka umudugudu w'amahoro hari amakimbirane hagati y'abashakanye ashingiye ku kuba barasezeranye ivangamutungo rusange kandi umugabo ngo nta kintu yari atunze gifatika yego bizi ko bizateza impagarara uko bisanze umugabo ntacyari kuko umugabo avuga ko afite uburenganzira ku mutungo w'umugore we kuko basezeranye byemewe n'amategeko of course nibyo hanyuma ibindi byo madamu avuga hano abagabo benshi bose bagiye bapasura Mbabazi Jacqueline avuga ko umugabo we witwa Mugabo Nyirinde ko ashaka kwigarura ubucuruzi bwe kandi ari waburuhiye mbere y'uko bashakana yego urumva iyi ni inkuru dukura hehe ku Museke ndavuga ngo ni karere wayikoze ati ninjye waje gushaka iyi nzu ngo nyikoreremo ndetse nanjye ufitanye amasezerano nyirayo yo kuyikoreramo ubu ni ubucuruzi bwanjye bwite nubwo Mbabazi avuga ko umugabo we amusagarira ku mutungo yavunikiye batarashakana yemera ko basezeranye ivangamutungo rusange gusa ngo akavuga ko ari ikosa rikomeye yakoze byanditse mu nyuguti nkuru bye ni ikosa rikomeye yakoze urumva yego uyu rero niwe mugabo we icyo gihe basinya kuvuga ngo umutungo nta kintu yari afite gifatika Jacqueline avuga ko umugabo we mbere y'uko babana yari yamwijeje ko ari umukristo ko abazaba neza ariko umugore avuga ko yiyoberanye yaje gusanga pacapaca ibyo ngibyo ushobora gusanga ari impamvu zirimo ziraza nyine zishyigikira ibyambere arashaka gukoresha kugira ngo yikure mu ki yikure niba ari mu kimwaro niba ari ikindi yongeraho ngo ni uko haba we nta n'umugabo we
bombi buri wese ashakanye n'undi yarasanzwe yarabyaye ahandi ati ngiye namushatse kuko nishakiraga umugabo kandi urabizi ko aho urukundo ruje ntawe rutangira urukundo rwagiye rwagiye kwa mugabo none ko rumeze nk'aho barutangiriye hari aho rwatangiriwe yavuga ko umugabo we yamuhohoteye kenshi ndetse akajya asesagura umutungo w'urugo ku buryo ngo yasesaguye agera kuri miliyoni 60 ndetse ngo umuhoza kunkike avuga ko atabyara kandi yaraje afite umwana ikindi avuga nuko hari igihe yigeze kwaka inguzanyo miliyoni 40 imwe muri banki zo mu Rwanda ikabanza kumusaba kuhafungura konti kugira ngo ahabwe inguzanyo yamara kuyahabwa umugabo agahita ayakuraho itayimumenyeshe kandi ari watse inguzanyo umugabo ahise ayakuraho aba ko yajyanye ikirego muri RIB arega mugabo kuko atazi icyo aya mafaranga yakoze kandi banki yo irimo iramwishyuza byanze bikunze ubugomba kwishyura amafaranga y'abantu bakoresheje umugabo aravuga iki ni verisiyo y'umudamu tuvuyeho yego nyirindeko we yavuze ko ibyo umugore avuga ari ukwigiza nkana kuko nawe azi ko ufite uburenganzira nk'umugabo w'isezeranaho senkane ati ibindi nkiko zafata umwanzuro menye niba zizatugabanya imitungo mfitanye n'umugore wanjye cyangwa zizabigena ukundi kandi rwose ibyo mbabaza avuga ni ikinyoma we nyumva nta rundi rwego ruzabakiranura uretse urukiko nisuzuma ibikubiye mu isezerano n'ibyo amategeko ateganya ubuyobozi bwo buravuga iki na polisi ubuyobozi bw'umurenge wa Remera n'ubwa polisi mu karere ka Gasabo bamaze kumva izo mpaka n'ibyo bari buri ruhande ruvuga byafashe icyemezo cyo kuhafunga kugeza igihe inkiko zafata umwanzuro w'ugomba kwegukana imitungo yego bwasanze kiriya kibazo kizakemurwa n'inkiko buhitamo gukubita ingufu uri ku muryango bukirangiza kubikora umugore nawe yashyizeho iye umugana we ati natanzwe nawe ashyiraho iye hariho ingufu uri eshatu iyi ubuyobozi iya polisi hari iyi ubuyobozi akaba y'umugabo n'iyi umugore iriya nzu polisi ishaka yakuraho yayo ikajya kuyishyira ahandi iziriho zirahagije zirahari zizava uyu muryango rero umaze imyaka 9 ubana bashakanye 2014 basezeranye mu murenge wa Kimura mu rusengero rwa Beteli babanye umwe afite umwana imyaka 10 undi afite umwana imyaka 10 ibona ibintu byose ni pasupasu exact amaze igihe ngomba baza amaze igihe runaka atanze ikirego mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro asaba gutandukana iyi nkuru turagenderaho tuganire ku bintu ikintu kijyanye n'ivangamutu ese abantu baba basobanukiwe n'ibintu by'ivangamutungo ese abantu babazi ingaruka zishobora kuba zabamo nyuma ese ko nta muntu ubunganya n'undi mutungo ntabwo abantu bajya gushaka ntabwo ujya gukunda n'umuntu ubunganya ngo ubanze urebe ngo ibyo afite ngo niba nabyo ufite nkuko yabivuze arabanza bagakunda ntabwo ntabwo ari ibyo mutunze bikundana ni mubwanyu mutungana mukundana kandi muza gukundana musanzwe mubaye ubuzima bugiye butandukanye mwara benshi ntibabangana benshi ntibamaze igihe kimwe bakora abaje ni ibintu byinshi cyane ariko nyuma bikaza guteza ibibazo hanze ubundi byo biteza ibibazo cyane biteza ibibazo noneho uko umuntu agenda aba umukire niki cyose kigenda kiyongera twagiye tubona ahantu henshi cyangwa twumva inkuru nyinshi z'umuntu nk'umugabo ugasanga nk'umugabo yapfuye ukumva ngo ni umugore wamwishe kugira ngo yigarure imitungo ibyo twagiye tubyumva inshuro nyinshi ukumva ngo hari undi muntu ngo wateretaga wa mugore ngo wamushutse kugira ngo bazagabane cyangwa ukumva ngo abantu ngo uriya mugore ngo yakurikiye imitungo iyo terime dukunda kubiba ngo yakurikiye imitungo benshi baba bazi kuba ari pasupasu umwaka umwe gatanya uzanarebe mu rukiko iyo abantu bari gusezerana ntara ku murenge ntabwo muzumva abantu bahitamo ngo ivanguramutungo ntabwo muzumva abantu bahitamo ngo umutungo muhahano twese dutagetinga kangaka kubera iki habamo uko bivuze kudasobanukirwa n'amategeko neza kumenya icyo amategeko asaba hakabamo no kumva ngo tugomba kugira gute kuvanga umutungo ariko ku rundi ruhande usanga kwa kundi wahisemo kuvanga umutungo njye na kariya ngo tuvange umutungo bizarangira nabi niyo mpamvu icyo gihe habayeho yego ni ukuvuga ngo ibi ngibi turi kubivuga ntabwo ari hose bigenda nabi kuko ariko hari kesi nyinshi zigiye zitandukanye njyewe ahantu byanatutse nta guciye mu jambo ahantu byanatutse icyo gihe tugiye tuganira na Liliane ni uko ngenzi ubukwe bwapfuye ku kuba umugabo yaranze yuko umugore we basezerana ivanguramutungo yari abihisemo kubera iki yari afite amafaranga menshi kwa kundi ari umuntu w'umunyamahanga aravuga ati njyewe sinakwizera umwana w'umuntu kubera iki uyu mwana yambwiye ko ashaka ubukwe hutihute kandi iyo mbona ashaka kugira gute amafaranga yanjye cyangwa se akurikiye imitungo yanjye n'umuryango we ukabishyiramo imbaraga kandi bagashaka n'ibintu bihenze umuryango urabizi ko umugabo afite atunze nabyo buriya iyo ushatse umugore buriya ushatse umuryango wose cyangwa ushatse umugabo ushatse umuryango wose noneho avuga ati njya mbacishamo ijisho nkabona akanwa kuri kera amafaranga reka mbagerageze ndebe bajya mu rukiko
baje gusezerana mu murenge bageze bavuga ati ariko muranyemerera njyewe tuzahuza umutungo tuzashakana nyuma uyu mfite navunikiye mbere tube tuwihore tuwirengagije ngaho ibana ibintu bihindura isura umushakano y'umuhaha ya makeup ihita ivaho yireba habaye ikibazo cyuko babashyize ku ruhande ibi bintu mwaje kuvuga mwabyumvikanyeho cyangwa ni ibintu mugaba bavugiye ahanga ho ya njyewe ndashaka yuko tubana ariko tugasezerana umutungo tukavanga umutungo none batangira kubigi ya mategeko atangira gukurikizwa mbere aho ngaho hita wumva hari nk'umukobwa kurandi rw'umukobwa uhita wumva icyo ashaka cyane nubanga ikintu kiri kugumya kigaruka nukuvanga umutungo ntabwo ari ugusezerana noneho umugabo hano ubwo mvuga ngo ni ibintu tuzabiganiraho oya kuko babonye ko biteje ikibazo mu murenge bavuga bati abantu mwe mwiheje tuvugane na couple ku ruhande ubwo n'abari gusezerana nyuma yabo babaye babaye victime ibi bintu mwabiganiriyeho mwabyumvikanye bati hoya twinjira ashaka ko tuvanga umutungo umugabo ati hoya uyu ni uwanjye ndetse tukavanga muhahano ko tugiye gutangira ubuzima bushyashya ya byaranye hari rero hari abanyarwanda wowe ubundi ku giti cyawe wowe ku giti cyawe wa prefer iki well nagendera ku byifuzo by'umugabo wanjye nyine kankubwire wowe nawe fata iki fata nawe icyifuzo cyawe ugihagarareho icyifuzo cyane uvuga ati ngewe na mu propose ibi ngibi ariko bibaye ngombwa afite ikindi cyifuzo ngewe kuko ubundi akenshi mu gihe ara gusezerana tuvuge barakubwiye relative wowe muri ibintu byose wowe ni iki wifuza ni wowe ugomba kuvuga bwa mbere ngewe bambajije ko nivuga bwa mbere navuga ko tuvanga umutungo yego baba ko muvanga umutungo yego ya byanga nta kibazo nta kibyagutwara hari abanyarwanda rero bemeza ko bijye bibaho ko umugore n'umugabo basezerana amategeko nyuma bagasanga umwe yarafite imyenda mu bigo by'imari imbere y'isezerano ariko umugenzi we atabizi ngo bigakurura umwiryane mu abasobanukiwe n'amategeko ndetse n'imbonezamubano babagira inama bajye gusezerana kubanza gusobanukirwa neza n'amategeko kuko ngo bitewe n'ubwoko bw'amasezerano bahisemo ashobora gufatanya kuriha ayo madeni kabone niyo umwe yaba yarafashe mbere yo gushyingirwa iki nacyo kijya kibaho ugasanga hari deni uje usanga hejuru umuntu afite imitungo ariko mu mitungo yose inzu iri modeli ifite nubango muri banki bayitanzemo inoze ingwate muri banki imodoka ingwate muri rambera ahantu runaka yatse karambe naka kaduka ubona buriya hari umuntu kanditseho ejo nejo bundi ushobora kujya kubona ugasanga ba byose biragiye okay hari umuvandimwe nigeze kubona yamagisha inama ngo yatse kredi ya miliyoni 20 ngo akore ubukwe wow urumva ngo none ngo maze muri izo miliyoni 20 maze kwishyiramo amezi abiri umugore twaratandukanye abiri yonyine hanyuma rero ubwo itegeko rigena imicungire n'umutungo w'abashakanye impano n'izungura ryo mu 1999 ari naryo rigenderwaho kugeza amagingo yariteganya ubwoko butatu bw'amasezerano abagiye kubaka urugo bashobora guhitamo iyo bari imbere y'umwanditsi w'irangamimerere muri ubwo buryo rero harimo ivangamutungo rusange nicyo cyita rusange abantu benshi bakunda gukoresha nabonye abantu benshi bakunda kurihitamo abenshi bafite n'izo tageti twagiye tuvuga kuko bibaho ntabwo abantu bose basezeranye muri uyu mwaka dufatare muri uno mwaka turabizi neza harimo abakurikiye iyo mitungo harimo abo bari kubwira ati ntabwo tuvanga umutungo bakitera bakikubita hasi hari abo bari kubwira bati tuzavanga umutungo tuzahahana makeup na za fondote zose yarisize zikavaho mbere y'urukiko zigashonga zireba cyane abenshi rero hari n'abo bavuze bati umugabo avuga ati turavanga ivanga umutungo rusange kamwemwe kakaza ku munwa bitewe n'uko utekereza ibintu umuntu afite ukavuga ati ibi ngibi nabyo bigiye kuba ibyanjye anytime yaba ariho yaba atariho biraba ari ibyanjye sibyo bituma hakaba rero n'ivangamutungo umuhano ni bimwe abantu baba bamushakana yee kwango njye nawe turabanye ufite ibyawe nkagira ibyanjye cyangwa nta n'icyo mfite rya terambere tugenda tugeraho uko turi kumwe ko turi kumwe ibyo ni ryo hari n'abakobwa rero bavuga ati turavangura umutungo usesuye buri muntu agira ibye n'undi agira ibye tutazanira stress ariko iri nabonye ridakunda gukoreshwa njye akenshi mbona abantu batanarikoresha kwanga yuko abantu bagenda babivuga yumvise yuvuye ahantu iyo ubyumvise wagiye nko mu murenge ukumva hari abantu bati twebwe ntabwo tuzajya tuvanga umutungo nta komantere ushyiraho komantere ya mbere ushyiraho avuga ati
umwe muri abayizeye eh abantu benshi babangutse dukomate umwe muri abayizeye igiko tuzi kumwe muri bo nta kintu afite cyangwa akavuga ati bano bantu nibyari ngombwa barakundana bakabaye bavanze imitungo n'ubundi ibitegeko rero subona ko ivanga mutungo rusange ubwo tunabisobanura turonero tunabisobanura abantu banabimenye ari amasezerano bashyinyenwe bagira n'abakumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose ibyimukanwa ibitimukanwa kimye n'imyenda yabo yose n'imyenda yanyu yose ivanga mutungo w'umuhahano bikaba amasezerano bashyinyenwe bagira n'abumvikana gushyira hamwe ibyo buri wese yazanye igihe cy'ishyinyenwa kugira ngo biremezo ry'ibihano kimwe n'ibyo bungutse mu mibanire yabo bakorera hamwe cyangwa se buri wese ari ku giti cye byaba impano cyangwa se ibindi ibizungu uburyo ko uburyo ubu buryo ko abashyingiranwa babarura mu bitabo by'icungutungo bandika kandi bagaha umwanditsi wirangamirire ibarura mutungo rikizwe rero umukono wabo ryerekana umutungo n'imyenda buri wese ageneye iremezo ry'ibihano ikindi cyose kitabaruwe ko ari rusange kibari icyanyiracyo okay naho ivangura mutungo rusese rikaba amasezerano bashyigenga bagiye nabakumvikana gufata neza urugo rwabo hakurikijwe ubushobozi bwa buri wese bakagumana ukwikenuza ugucunga ndetse no gukoresha uko bikwiye umutungo wabo bwite okay impamvu rero zitandukanye zituma hari abahitamo kuvanga umutungo nyuma y'isezerano bagasanga umwe muri bo yari afite imyenda nyamara mugenzi we atarabizi umwe bagize icyo batubwira kuri ingingo yagize ati bijya bibaho ugasezerana n'umuntu ivangamutungo nyuma ugasanga afite umwenda wa banki wa miliyoni zigera nko mu icumi kandi isezerano ryarangije kuba umuvuga ngo afite n'ingero nyinshi cyane hanyuma umunyamategeko witwa Philbert Maitre Philbert avuga ko iyo abantu bahisemo kuvanga umutungo bivuze kuba biyemeje no gufatanya uwo muzigo w'amadeni umwe yaba afite umutungo isi bifatika gusahamo n'amadeni iyo rero mwiyemeje kuvanga umutungo n'ayo madeni mwiyemeje kuyafatanya kuyishyura inama rero ni izihe abagiye gusiza nuko mwajya mwitondamo ugasobanukirwa neza ibikuye mu buryo mugiye guhitamo ibyatuma atagira uwicuza ko yasezeranye ibyo atarazi so ibi tubivugiye yuko hari amakimbirane menshi akomeze kuza nk'izo ngufuri ziri kuri iryo duka ingufuri zigera kuri eshatu noneho ukibaza aba bantu baracyabana mu nzu imwe n'ahantu henshi umugabo arapfa ugasanga ntubizi umuntu ashobora gupfa rwose ataranarwaye umuntu ashobora guhura n'ibindi bibazo bituma asinzira ntakanguke nta n'undi akisida umuntu ashobora kurya ibikamugwa nabi ariko ugasanga haracyari amagambo aherekeza urwo rupfu avuga yuko umugore ashobora kuba ariwe wamwivuganye bitewe n'uko ngo yashaka kuzasigara imitungo ibintu nk'ibyo dukunda kubyumva cyane ahandi rero biba byagiye biva n'ahangaha abantu rero barasabwa kugira gute kugira kumenya ayo mategeko bakabiganiraho bakanabimenya noneho karakavuga uti iki kintu ngiye gukora kizangiraho izihe ngaruka kuko ni kenshi tujya gushaka ugasanga umuntu wa mugani ashyize imbere amarangamutima ye ashyize imbere ibyifuzo bye akavuga ati karere ndabizi afite amafaranga utunguye n'umuntu rwose n'umuntu urabizi ko hari n'abasore bagira batya akabanza akirarira ku mukobwa yego akajya amujyana ku nzu z'abajama kushanti ati inzu niyo nkodesha kujyana ku ishanti ati no shanti ni yanjye ubwo yaje mu modoka yatiye huye hari n'ukuntu ushobora no gusanga n'umuntu uhora kuri hoteli runaka hagerayo akabizinesi wowe ukagira ngo burya ni permanent niyo hantu akora igihe cyose cyangwa afitemo na shares ukagira ngo afitemo imigabane ibyo bintu byose bikagenda biguhuma amaso ku buryo utaza gutekereza ngo namubaze unamenye se hari umutungo waba ufite byibuze ukwanditseho gutyo niyo myenda se hari imyenda waba ufite ibyo byose ugasanga abantu barahubutse batangiye kwicuza nyuma akenshi rero ariko ibingibi nanone abantu ba ntabwo wa mugani we bakibitekerezaho cyane muri ubu ngubu uzacunga abana bakoga muziranye icyo ashaka ni ukuva mu rugo akajya gushaka n'umugani we akavuga ati ningira uwo mbona nawe mbasha kubindikiranya muri ubwo buryo nawe ndagira gute nawe ndamujyana ariko ku rundi ruhande ugasanga umugani we akavuga ati turiya muntu iyo turimo ngo yakurikiye umutungo tu ugasanga nta rundi rukundo rurimo irahari iyo haje muri akatotsi bigera bibi cyane ni ukuvuga ngo rero twabitangiriye kuri iyi nkuru hakaba hari n'abantu rero batanze ibitekerezo kuri iyi nkuru yaravuga ati byiza cyane ati ubwo bitangiye kujya bigera no ku bagore nabo bumva urw'abagabo iyi verisiyo yari imenyerewe ku bagore this time rero iri ngo no ku bagabo ati natuze babane nyine baravanze ati iyo aba yari afite nk'inzu ati yubatse mbere bakayimukuramo ngo bagabane niho yari kumva wenda ukuntu biryana uyu nguyu ari kuri verisiyo y'abagabo avuga ati hari abagore
abagore bari barazonza abagabo ariko nawe umuzi. Ya kesi twavuze ko ibyishye bikunda ko akenshi ni umugore ugenda karera akurisha amafaranga. Bora nabikubwira nkatwe dufite nkuko nshite ugiye n'abagabo babaho ariko inshuro nyinshi ni ibintu bikunze kuvuga kuke. Uyu rero naba akavuga ati rwose urukiko rugi rureba ahantu umuntu arengana rumurenganure atari ko hari n'akarengane kaba hagati y'ababana batasezeranye bashwana nabo bakagabana imitungo nk'abasezeranye ati riri yategeko rirenganya washatse imitungo rwose kuko ngo ryari rikwiye kuvaho. Umugore rero araje asanga ufite ibyo wavunikiye we ntacyo azanye hanyuma ngo muragabana 50 kuri 50 ati n'akarengane gakabije nibura yahabwa 20 ku ijana no umuntu uvuga ngo mu mugabane ibiviri mu mategeko harimo uburyo bwinshi mwari ni mwubganye mwari mugomba kubihisemo eregura mutsuhisemo ko mutazavanga umutungo ntacyo bakugira ntacyo ni bagutegekura no busuyesha tu mwebwe murahitamo uremera yuko niyo mugiye muri divorce nk'ubu ngubu yamaze gufaringa divorce akemeza ko nta mutungo bare bafitanye bose bakabyemeranyaho yuko nta mutungo bare bafitanye nta kintu rukiye iyo mubyemeje ariko surumva byakwemera ntabwo habura uruhande ruvuga bazise reka nkubwire nyine tugiye gutandukana tuzadiringa ku ruhande uvuga ati iyi mitungo tuzayigabanira ku ruhande kuko nihazamo umuntu wa leta akaza kuyipima ahareshe tubazajya bayiguhe rimwe n'igice emera tugabane nge nawe tudiringe noneho ubundi bwumvikana ariko icyo ni igihe impande zombi zabashije ariko noneho kuri uru ruhande iki kintu yaravuzeho cyuko ngo umuntu abantu batasezeranye nabo ngo basigaye bacamo kabiri impamvu ni iyihe kare nuko nge nashobora kuba nabyarana n'umuntu tukabana muri buteme n'amategeko twatandukana nkagenda na cya gikwembe nazanye cyangwa cyakambwa ati ntacyo zanye hanga hasoko kugende ariko narahabyaye ibi babikora kugira ngo babana nabyaye hahandi babone uburenganzira nanigiye mushobora gusanga nta na mwana mwari mwakagira nkabangaba nta mwana bafitanye bikomeye gutyo nta mwana urimo urumva nyine bitakira ibibazo so ibibazo byo rero ntabwo bibura ngira ngo ku isaha y'isambiri n'umunota umwe sinzi niba hari ubundi butumwa ufite buramutse buhari wabunyuramo hanyuma iyo ngingo tukayivaho twiruka atari ku uyu mugore arigiza nkana nkati kuva barasezeranye ivangamutungo risesuye bigomba kuzagabana 50 kuri 50 niyo mpamvu n'umugabo ubona ibintu byose bishinikije ari inkiko ariko umugore nawe ntiyabekanye yavuze ndabyicuze ariko umugabo akavuga ati nawe urabizi yuko ufite uburenganzira niyo mpamvu umugabo avuga ati ibintu byose ndabirekera inkiko ubundi nimanukire hanyuma unyemerera ino ngingo tube tuyisoreje ahangaha ubutumwa bwo turabugarukaho hanyuma dufate akanya gato tugaruke tureba ibyanditswe mu binyamakuru tuvamo tureba noneho n'andi makuru yo hanze ndetse n'ibindi bitandukanye uyu munsi Jado adufitemo iminota 30 niyo mpamvu nta mwanya dufite uhagije Okay.